ubuzima bw'umuntu ngo hari umushehe bakoranaga kuri radiyo bita Voice of Africa mu Rwanda, naga turi muri interview twaraganiraga, arambwira ati buriya mu buzima bw'umuntu ngo hari umushehe bakoranaga kuri radiyo bita Voice of Africa mu Rwanda, amubwira ko ngo umuntu agomba kwitondera ibintu bibiri. Hari kimwe icyo sinanakivuga, ariko ikindi yaravuze ngo ni ururimi, ko burya mu magambo mu kuvuga nibwo ushobora kuvuga ibintu umuntu akavuga ngo uyu muntu atekereza gutya, nibwo uvuga ikintu umuntu akavuga ati yewe uzwa muntu burya nta bwenge agira, cyangwa wavuga bakavuga ati yewe uzwa burya wa muntu afite ibitekerezo cyangwa ari umugabo. So kuvuga rero ntabwo ari ibintu bya buri bose, ngemba numva nyine nabyo ndabikunda, ariko kubera ko ushobora kunyerera niyo mpamvu mbyirinda. Ariko ibyo nandika nibiba bindimo, nkunda kuvuga, nkunda kwandika, kubera ko burya niyo iyo uri kwandika uba uri gutekereza cyane, ntabwo upfa kwandika ngo bihite bigenda uhuruduka. So iyo uri kwandika ufata umwanya ukavuga ngo ngiye kwandika iki kintu, ukagisubiramo nk'inshuro 5 mbere yo kukirekura. So kwandika rero ndabikunda kuko biguha umwanya wo gutekereza ku kintu ugiye gushyira hanze.